No. Have mercy upon us. Ntakibajije cyangwa ngo mu Cyongereza ntukireba ikintu cy'igitera, ariko sha mu Ruhengeri ko bari gutanga uburyo bwo kogosha ingagi. Chéri wanjye yahise amuhamagara aka kanya se, kamwitabe numve ibintu ambwira. Allo chéri, umeze gute? Meze neza, wowe se? Oh, nanjye meze neza. Okay, ni byiza noneho. Oh chéri, urabizi ko ngiye kuza kugusura. Uraje se? Okay, yego. Okay, ntarimo noneho ubwo ngubwo ndakwiteguye. Sawa. Kadogo, Kadogo we, Kadogo. Karame boss. Uzi ibintu bimbayeho mwana? Ngo wa chéri wanjye bagiye kuza kunsura mwana. Ah, ese boss, nibyo ngibyo umpamagariye nkaza nambaye n'inkweto koko? Ese ubwo ntabwo ari ibintu birenze, ahubwo wowe ujya kuri butiki uzane soda 20 na Primus 5, uzane na muritiro, ujye no kuri wa muvandimwe wanjye wo haruguru umuguriza 25,000, wongere ujye kuri wa wundi wo haruguru yaho umuguzi 10,000, hanyuma nurangiza uhite umanuka no kuri rwa rugo rwo hepfo nyine, hepfo yo kwa Duwaka nyine, hagati yo kwa Duwaka na Seheri, uhite nawe umuguzi 7,000, noneho uyakusanye nageze 70,000, uhita uca ahandi ku ibagiro, uhita ugura igihande cy'inka, uhita ukizana. Okay, noneho genda. Okay. Kaza nambare inkweto. Tebuka, tebuka, utajya muri bya bindi byawe ngo ugiye gusura ngo nuza. Oya, ndatebuka boss. Ngaho gerayo, gerayo. Okay, sawa nabi. Eh, Kado, Kado, reka mubwire, mu bintu uri buzane utaza kwibagirwamo n'agakingirizo. Akingirizo se nakiki boss? Yumvira igicucu, niba uzi ko bagacanisha imbabura. Okay boss, sawa nabi kagera. Eh, ihute, utebuke. Sawa. Eh, boss, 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 boss. Bya bintu wantumye nabizanye, byose biri hariya muri salo. Wabizanye? Eh, wabizanye? Nabizanye. Amubaza ahantu ageze. Nta kibazo rwose. Allo? Oh chéri, unyihanganiye, mu rugo hari ahantu bantumye, bibaye ngombwa nyine ko ntazi. Jesus! The baby. Boss, boss, bigenze bite se? Ihangane uhaguruke. Ahubwo bya 70,000 byose urabigujije? Ihangane boss, ihangane. None ntabwo aje. Ihangane boss, ihangane pe. Umuhambirwa ngo uzi ibihumbi byanjye bingahe, none ntabwo aje. Boss, ihangane rwose. Sha, hanyuma rero ubwo wowe ziriya nzoga genda urebe ukuntu wazana abantu baze bazinywe. None se boss, mwese kare agakingirizo wantumye boss ndakagenza bate? Nta ndayo ufite se nibura ngo ugende ugakoreshe? Ah, reka njye ntabwo njya muri ibyo bintu rwose boss. Okay, noneho reka nkwereke, wakaguza angahe? Ah, ni 50 byonyine. Umuhambirwa, 50 yanjye yose yagiye yarangije, aranambeshya. Nta kundi boss. Okay, noneho genda ukagurishe Sehene cyangwa Duwaka, ntabwo wari buri umwe ukagura, kandi umubwire ko ari 100 kugira ngo turebe ko twakungukaho senga nibura muri 70 nashoye. Eh, boss, okay, nta Yesu! Ndabyubahiriza pe. Mbeshya, inzoga zanjye zipfuye ubusa, amafaranga agurije ubusa, nzayishyura iki? Nta naje, agakingirizo kanjye gapfuye ubusa, ibi ntabwo nzongera kubikumbura.